igitabo cya mbere cy'abami turasoma ibice 19 turasoma duhere ku murongo wa mbere tugere ku murongo w'8 dusome nuko Ahabu atekereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota Yezebeli aherako atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati ubugingo bwawe ni ntabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe imana zizabimpore ndetse bikabije Eliya abyumvise atyo arahaguruka arahunga ngo yikize ajye Berisheba ibuyuda abariho asiga umugaragu we ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa atuwiteka ndabirambiwe icyabimara nuko wakuraho ubugingo bwanjye kuko ntaruta basogokuruza ubwiza nuko yiryamira munsi y'icyo giti cy'umurotemu arasinzira agisinziriye marayika araza mukoraho aramubwira ati byukurye arabyuka abona umutsima utaze kumakara n'agacuma k'amazi biri ku musego ararya aranywa arongera ariryamira marayika witeka agaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byukurye kuko urugendo ari runini rugukomereye 8 nuko arabyuka ararya aranywa iyo nda ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40 agera ihorebu ku musozi w'Imana amen turasoreza mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Matayo turasoma ibice 25 Matayo ubutumwa bwiza ibice 25 murongo w'8 tugere ku murongo w'10 reka dusome Bibiliya iravuze ngo abapfu babwira abanyabwenge bati nimuduhe ku mavuta yanyu kuko amatabaza yacu azima ariko abanyabwenge barabahakanira bati oya ntiyadukwira twese ahubwo nimujye mu bahanjuzi muyigurire bagiye kugura umukwaraza abari biteguye binjirana nawe mu bukwe urugi rurakingwa amen tuyoganira ku ijambo ryitwa gushirirwa uyu munsi ndetse n'ejo aya niyo magambo numva nifuza ko tuzaganira amagambo yitwa gushirirwa niba hari umushyitsi uri hano cyangwa abadukurikiye online ndumusango wa hano nitwa Singira nka Boniface numuvuga butumwa bwiza shimiye Kristo mpaye umwanya ngo tuganire kandi shimira n'ubuyobozi bw'itorero tekereza ko natwe basangwa iyo bibaye ngombwa tuganira kugira ngo kwezi kwa kabiri hafi ya kose mwabonye abasangwa ari bo bakomeza kugaragara ahangaha ubwo byagaragaye ko natwe dufite ibyo twabagaburira kandi byabagirira umumaro rero Imana ishimwe ko iduhaye umwanya naringeze ngo munyemerere tuganire ku ijambo ryitwa gushirirwa iki ni ikinyarwanda cyumvikana umuntu wese wavukiye mu gihugu cyacu iyo uvuze gushirirwa ahita abyumva gushirirwa ni ukuba hari ibyo wari ufite bigashira bishobora gushira ari wowe ubimaze bishobora no gushira ari ababigutwaye warangaye dufite ikibazo dufite urugamba rw'abantu bashaka kubaho nk'abafite icyo bafite kandi barashiriwe niba hari ikintu gikomeye niba hari urugamba nawe iyi ndirimo urayitaramiyeho ngira ngo ni ya Daniel na James bavuze ngo amavuta ntashire isoko ntikame mpore naka ariko twarazimye biteye ubwoba rero muri aya masengesho turimo muri iranca wa turimo tuze kubwira Imana ngo turumva twifuza kongera guhembuka amatabaza yacu yongere yuzure tubashe kugira ibyo twongera guhabwa dore hari ibintu umwanzi yadutwaye twarashiriwe muntu ararambagiza arashiriwe muntu arabyara arashiriwe muntu arabwiriza arashiriwe muntu arahanura arashiriwe muntu arashumba yarashiriwe muntu aracuruza yarashiriwe gihe cyose uri mu iduka ritarimo imari ntabakiriye ubona niyo wabonye baragucika ruhari gi usanga mwese uko nta bihe byiza dufite turabikura he kandi ababidusizemo abakabidusizemo ntacyo bafite tubwira Imana ngo twarashiriwe twongere twake haleluya kandi ikibazo so gushirirwa pe ikibazo so gushirirwa aho utashirirwa ahubwo ikibazo ni ugushirirwa ugakomeza ugacuruza ikibazo ni ugushirirwa ugakomeza ukabwiriza ikibazo ni ugushirirwa ugakomeza ugahanura ikibazo ni ugushirirwa ugakomeza ukaririmba iyo wabimenye
ubwira imana ngo ndumva ndi vide ntacyo mfite nkeneye kunyuzuza kugira ngo mbone icyo mbasha kuvuga Isiraheli yagize abami benshi mu bami benshi Isiraheli yagize harimo uyu mugabo witwa Ahabu Bibiliya itubwira Ahabu nk'umugabo w'ikirangirire ariko winjije ikizira mu gihugu yazanye umugore witwa Ezebeli Ezebeli azana izindi mana mu gihugu mu Isiraheli azana n'abahanuzi ba Bayali n'abahashera abinjiza mu gihugu igihugu kirapfapfana itorori rapfapfana kubera ko hinjiye bidasanzwe arabyemera abantu baremeye umwanzi arabinjirana mungu arinjira muri sosiyete arinjira ariko nubwo abantu bapfa ntibapfira gushira ngo mu gihugu Imana ari sigarije umuhanuzi witwa Eliya nimuvuge ngo amen Eliya ngo birembye aravuga ngo hoya kandi mu bigaragara nasomye Bibiliya ntago Eliya ari umugabo usamaje ufite igihagararo ngo yari umugabo mugufi ngo w'impempe udakunda no kwambara hejuru ariko ngo yari umugabo wari wuzuye utari washirirwa abonye ibiwaye mu gihugu aravuga ngo ngewe Eliya ariko Eliya namukunze Imana itabimbwiye umuhanuzi atabimbwiye ntago ndihanganira Ahabu ngiye gukora gatendo ariko nakunze Eliya arahaguruka ajya kwa Ahabu ibwami ariko uyu mugabo wakubwira ngo uje kwa gitifu cyangwa kwa meya nona ari ugutumye wabanza kubaza ukuntu bigenda ariko we yagiye ku mwami Ahabu nta wabajije nta recommendation y'umuntu atarashirirwa ashira ubwoba hacya tinya abayumva ibigomba gusengwa agomba kubisenya ngo aragenda asanga umwami ngo aricaye abona akagabo k'imwemwe akagabo katarashirirwa umugabo amugeze iruhande aramubwira ngo nyakubaha umwami uraho umwami atibitesha ati ni byiza aramubwira ngo ngiye nitwa Eliya nje mu izina ry'Imana mpagaritse imvura ariko Eliya mwakagira Imana imyaka itatu y'umuntu atarashirirwa agira autorite imyaka itatu n'amezi atandatu imvura izongera kugwa njyewe nabivuze umva y'umuntu atarashirirwa izongera kugwa nabitegetse aravuga ngo ni kime ntimuzakibona aravuga ngo none handayikunje ndayitwaye ndagiye Imana irimo ijuru avuga ati kuva nabaho mbonye umugabo timbega igitangaza umugabo utinyuka gufata iki cyemezo ntabimubwiye iravuga ngo ndagushyigikira ndakwigaragariza ibi bintu ukoze abandi nibagira inyota y'amazi uzayanywa nibagira inzara y'inyama uzazirya nibagira inyama y'imigati uzayirya jya kukageza ikikareti utureyo winywera amazi wirire ibindi sigara impangana nabyo ukoze ibyo nanye nari gukora ndemana iyo umuntu atarashirirwa afata ibyemezo biheshishemo igihugu afata ibyemezo biheshishemo umuryango afata ibyemezo biheshishemo abana yabyaye ariko abantu bashiriwe ntatinya gukora divorce ntatinya kwangaza abana tugomba kugera kuri uwo tukabwira Imana ngo dukeneye amavuta atuma duhagarara mu butware tugakora Eliya ngo ajya kukageza ikikareti imvura ngo irangije irahagarara aha baranungunika inka zibura ubwatsi amazi arabura Eliya ngo ajya kukageza ikikareti atangira kunywa amazi yo kukagezi maze ngo Imana ibwira ibikona ati noneho murabona kuri ya muhungu ari kunywa amazi gusa ujye umushyira n'inyama umushyire n'imigati umuhereza ibyo kurya iyo utari washirirwa abandi barataka muri Kigali wo kumva uriho kubera kuruza ibirifuru Eliya ngo yari inyama ariko Eliya ngo anywa amazi ngo igihe kiragera Imana iramureba iramubwira ngo Eliya subira kwa Ahabu va ku kagezi zamuka ngo ari mu nzira zamuka ngo ahura n'umugabo witwa Obadiya uyu ngo yari umugaragu wa Ahabu bari bamwohereje ngo ushaka amazi n'utwatsi ngo inka zirye ngo Obadiya kubitanye na Eliya aramumenye aramubwira ngo Eliya ni wowe undatiri njyewe sha uvuye he ati nimo fata kunyama hano hefa kukageze naye ndi kunywa n'amazi atariko wadukozeho we icyaka cyaratwishe inka zarapfuye amazi yarabuze none se bite byawe atumve sha subirayo genda ubwire umwami ko wambonye ati mbabarira basize abaguhiga barakubuze none ngiye ndembwira umwami ngo rakubonye nitukubura urabona ibyo bintu bizashoboka ati tugende mwiyereke umvye umuntu atarashirirwa arazamuka Eliya asanga umwami Ahabu umwami ngo amurembye aramubwira ngo mbega Eliya ni wowe ni ibyago wateje Isiraheli erambwira ati nyakubaha ntabwo ari njye wateje Isiraheli ibyago ahubwo ni wowe n'inzu ya so mwazanye ibizira mu gihugu mwinjiza ibigirwa mana ntabwo ari njye wateje ibyago mu gihugu ni wowe n'inzu ya so umwami aramubwira ati Eliya waraduhemukiye Eliya aramubwira ngo niba uhakana ko atari wowe fata abahanuzi ba Bayali ufate n'abashera tujye ku musozi Karumeli tujye kubaza Imana tumenye ikintu cyateje ibibazo
iyo umuntu atari yashirirwa ntatinya ibiriho aravuga ngo byanga bikundi yavuganye nanjye izigaragaza ko ari imana bibiliya yavuze amagambo akomeye Eliya n'abahanuzi ba Baali n'abashera 880 ingahe barasomye bibiliya 880 ingahe 880 umugabo umwe utari washirirwa ariko umuhanuzi umwe aragutitiza iyo washirirwa kaje kose karagukoma ariko utarashirirwa uba wumva wuzuye imbaraga azamukana na 850 ngo bageze ku musozi w'Ikarumeli aya magambo nayasomye bice 18 arabwira ngo rimwe benshi dufite imfizi ebyiri nimufate yanyu nanye mfate yanjye kuko ari mwebwe benshi murabanza mutambe igitambo mutemagura iyo mfizi mushyire kubiti mumene ha amazi muhamagara Imana Imana irakongora igitambo kigashya umuriro ukaka nta mazi mwasizemo iyo ngiyo niyo mana iyanyu nibikora nzayoboka iyanjye nibikora muzayoboka umva iyo umuntu atari yashirirwa nimuvuge ngo amen aya magambo yanejeje ngo barangije bafata igitambo cyabo imfizi yabo barayibaga bafata amazi basukamo barangije ngo bahamagara Baali imana yabo barayihamagaye Eliya hara akavuga ati mana yanjye we ubereke kutajya ubangikamo saa sita saa munani saa cyenda ahubwo atari imana yanyu Baali nayigaye ibintu bitatu ndasomye biriya ngaya Baali ku buryo butangaje ikintu cya mbere nagaye Baali ntabwo yumva yarabwiye ngo imana yanyu ntiyumva yumva ariko mwasakuje mukotsore Baali batireka da irabura mwumva icya kabiri nagaye Baali ariko Baali irazerera ngo yari yazerera ahubwo ati imana yanyu ishobora kuba yagiye kubashakira ibyo kurya yazerereye nimuhamagare cyane barahamagara irabura mwumva icya gatatu nagaye Baali ntigira impuhwe ngo igira imbabazi uruko abantu bavuye amaraso imyishore ariko yacu iruma irareba irakora haleluya barahamagara barayibura Eliya aragira ngo ngaho nimwicare nanjye mpamagara yanjye asana igicaniro arangije ngo arubaka ashyiraho imfizi ye arangije ngo arabwira ngo nimunyegere baramwegera arahamagara aravuga ngo mana Abraham mana Isaka mana Israel uyu munsi none bimenyekane mu Israel ko ari wowe mana ngo umuriro uva mu ijuru uyu mana isubahiruka haleluya kandi mujye mworoha iyo umuntu atarashirirwa aroroha kuki mugomba gufashwa babibasabye mujye mworoha niwumva wazamura mu kuye zamure kwikiza abantu kandi namwe mubwira Imana bagarura ibintu mureke ibintu byo gushirirwa kuki mwigira abantu baba hatari mujye mureka tworohe hajye muvaho na bavuga butumwa barashiriwe ariko namwe muba mwatumaze rwose kuki mudukonsoma mudashaka ko na nimuvuge ngo amen haleluya arahamagara ngo umwanya uva umuriro uva mu ijuru utwika igitambo kirashya afata abahanuzi ba Baali abajyana ku kagezi arabica bibiliya iravuga ngo ahangaha niho Ahabu ngo yaragije ngo aragenda atekerereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze ambwira ati wa mugabo yakoze ibitangaza abahanuzi bose yabishe yabarangije turi ku ijambo ryitwa gushirirwa Yezebeli atuma kuri Eliya umaze kwica abahanuzi 850 ijwi ry'umugore uvi umuntu yashiriwe kana karaguhabya kambaye minika kagusasa ijwi ry'umugore aramubwira ngo uyu munsi mubwire Eliya ngo ndavuze ngo amaraso ye ndayahwanya naye bahanuzi mana uturinde gushirirwa dufite itera bwoba mu uyu mugi urakakurahubwira ngo ntacyo uzimarira cyumubwira uti naho ngeze se wewe wahangejeje ihagarare uvuga ko yavuganye nawe ufite imbaraga yo Eliya ngo arangije yumvisha ijwi ry'umugore arangije ngo ariruka umva iyo umuntu yashiriwe we yishe 850 yahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6 ariko umugore aravuze ntibanabonage gusa ngo yamutumyeho iyo umuntu yashiriwe amakuru ibihuha yose arakurangiza ariko utarashirirwa urahagarara ugahangana nibije kubera ko yavuganye nawe ibizabikora Imana ikurinde gushirirwa Imana ikurinde gushirirwa tukuhura n'abantu bashiriwe watega amatwi ibyo bavuga watega amatwi wareba ibyo bakora uyu muntu niwe twabanye niwe twasenganye abantu barashiriwe uri guhura n'umuntu mu gitondo ari urukara nimugoro wamugahura yabaye inzobe wabaye iki ibiki byagufasha Eliya ngo arangije arahunga ahunga umugore witwa Yezebeli ngo ajya munsi y'igiti cy'umurotemu ngo yisabira gupfa
urumva gushirirwa yisabira gupfa yarabonye imana ikora imirimo yarabonye imana imuhamaza abandi bayabuze yarabonye imana imwambika abandi bambaye ubusa mugomba kugera ku rwego mukagira imana icyizere iyabanye nawe umwaka ushize n'uyu nguye izabana nawe iyagukuye mu ntarika kugeza ino nahani zahakubesha icyo yakoze bijya biduhigiringiro cyuko nibisiga izagirite zabikora wijya munsi y'igiti wikigirira nabi wikiyahura iracyariho abarimbyi bahano baravuze ngo amaso yayo ngo aracyareba ngo amatwi yayo ngo aracyumva ngo ibyo abera basaba ifite amaso irareba ifite amatwi irumva ifite amaboko irakora ifite amaguru iragenda nimuyigirire icyizere ese mwayikomera amashyi imana ikomerwa amashyi tugarure ibihe byacu turinde gushirirwa ngo ajya munsi y'igiti cy'umurote ngo aragije ngo aravuga ariko umuntu yashiriwe uziko ariko gushirirwa ni igitangaza uzi ijambo yavuze rya mbabazi mwasomye yaravuze ngo mana urumva nifuza ko ubugingo bwanjye bukuraho ngo uko ntago nduta basobokuruza ubwiza ayi ushirirwa iyo washiriwe usiga ubona ntacyo umaze ese murimo muranyumva nimuvuge ngo amen mana ikurinde gushirirwa mu rugo rwawe umuntu nahagira asanga amavuta ni yose kuri botiki aho ucuruza umuntu nagusura asanga amavuta ni yose kuri mashini wandika umuntu nagusura asanga itabaza ryaka nimuvuge ngo amen wende je imana izadufasha inyigisho tuyisoze tuzavuga abo bakobwa 10 se mwabumvise bari bicaye muri sare ese Eliya musize ahangaha nawe ntararangira Eliya nari ntaramurangiza neza ngo arangije ngo ajya munsi y'igiti iyo wigeze gukorana n'imana ntabwo igikureka irabanza ikakugoragoza irabanza ikaguhendahenda ariko nta utashirirwa tujye twemera ko twashiriwe uko bitumye nibuka umuhungu witwa Samson mwene Manoa yarashiriwe ariko Samson yishe intare Samson yafashe inguzu 300 Samson yafashe akasa ya kindogobe Samson ariko ngo ageze kwa Delila itimuna Delila muri yambwiye ati Imana yakuzanye yangirie neza imbaraga ugira wangu uzikura he Samson ati mu maboko baraboha biranga Delila zakabira avuga ati nubura cyambeshya ati batse by'umusatsi biranga gatatu atariko Samson koko igihe cyose tumaranye wambwiye imbaraga ugira uzikura ati kuva navuka nabaye umunaziri w'Imana nta cyuma cyogosha kigeze kinkora ku mutwe ubuhagize unyogosha nashirirwa nacogora nkamera nk'abandi Delila ngaramufata mushyira ku bibero aramwogosha amaze kumwogosha abwira afisi yango nimuzi inkubwe yonyine baraje Samson Delila amubwira ngo Samson wapfa ngo Samson ahaguruka nka kera atazi ko yashiriwe ngo ari kunkumura abantu bari hano barokora abapatekote basenze nyuma genocide 96 97 98 hagiye haba ibyumba bihitinga cyane n'ahandi Kigali byarahabaye nta ni narahagera njya numva bibare umva rubonobono umfashe ntabwo agiye musengerayo bibare rubonobono kinyinya aregana hano ngo hatse umuriro hano turi aha ngaha ngo umuntu yazaga inda yahirimye bakabona ngo irazanye hano habereye ibintu njya numva makuru yemwe habaye iki twarashiriwe nabonye cyumba kiwacu igihundwe muri 1999 mu 2000 ahantu hitwaga Imurangi habaga icyumba kuwa gatatu abacuruzi bose bakingaga amasoko mugahura bagiye Imurangi cyangwa ari umugabo wapfuye mu bushize witwa Munyakayanza igihe kimwe nigire yo gusenga ngiyewe ngiyezeho baravuga ngo mureke dusenge tubwire imana ko dukeneye kuzura umwuka wera baravuga ngo tugiye kumara isaha dusaba umwuka wera umuntu wese avuga ngo umwuka wera bakinga inzugi amaso yanjye yarabibonye ntabwo ari byo numvise twarasenze urusengero numva umutingi uturaje ruratigita ngo ni intebe zikuvunagurika abakecuru baruzuzwa n'utwana aho turi nkabona ibishashi biri kubagera abantu bavuga indimi abantu buzumwe uzuko dusaba twakora amateraniro tukayavamo nta wujujwe nta weretswe nta uhanuye niyo turushoje amateraniro hajya gahaba amateraniro yo guhoberana mwarabibona gake abantu bajya hanze bagahoberana none umuntu arasohoka nkuvuye ku kabari twarashira habaye iki niki cyabaye twarashiriwe tubwira imana Samuso nabonye abantu numva abantu bavuze indimi nk'abantu ijana mu rusengero uzi ko nigeze numva abantu bavuga indimi abandi kwazisobanura narabibonye ngiye umuntu akavugira urimi hariya undi akarusobanurira hariya none n'ugiye kuruvuga reka mbere kabe ntaza kuba bigarurira hanga none kubera ko abantu bashiriwe n'uwagiraga ibihe byiza muri we bijya kuza bigasanga ntaherutse kwiyiriza ntaherutse gutanga icyacumi ntaherutse gusura abarwayi afite telefoni irimo amamesaje abamwishyuza yabaye ibihemu kakabya kabitse amavuta ibihe byiza byajya kuza bigasanga yarashiriwe yaragagaye ikizamukubwira ujya kumva ahindiye mu nguni rusengero ngo
ngo ti ngore ngo zo ngo we ubwo se koko ubwo uvuze iki ubwo uvuze iki koko urumva utarashiriwe koko wabwi imana ikakuzuza ibihe bwira imana kugarura ibihe utinyuke uvuga ibikwiye niba ushigikiwe n'imana nimuvuge ngo amen niba ushigikiwe n'imana izabana nawe kandi uzatsinda Samson yari yarashiriwe derera amubwira ngo wapfa baragufashe muzasoma ibice 16 guhera ku murongo wa 15 ngo yarahagurutse ngo ari kunkumura ngo agira ngo biraba nka kera ngo ntiyarazi kuwiteka yamuretse Samson bamukuye mu amaso nababaye bamujyana mu ruganda bamugira umusyi w'ingano z'abafilisitiya iyo washiriwe usigara uri umugaragu w'abakakubereye abagaragu iyo washiriwe usigara ucishuro kubaka guciye hishuro tubwire imana tugarura ibihe byacu tureke gushirirwa nimuvuge ngo amen niyo tiradufashe shako muza kunyemerera tuzakomeza ejo tugafata umwanya tugasenga uyu mujyu urimo abantu bashiriwe urahura n'umuntu kibaza uyu muntu yabaye iki njyewe bo ntabwo ni mukuru ariko imyaka iyo yaramaze kurenga 40 umuntu aba yakuze ubundi abahanga bavuga ko iyo utabaye inyangamugayo munsi y'imyaka 40 ntabwo wiga kuba inyangamugayo hejuru y'imyaka 40 ntabwo bikunda wararenze igipimo byarangiye imyaka mfite rero kugenda nitegereza ahantu tugenda tugana ari ikibazo murasabwa kubwira imana ikongera ikagarura bya bihe byacu wakicara ukumva ufite inyota kumva ukumva ibihe byiza twarashiriwe kugera ku rwego no mu nzu y'imana abantu basigaye bishishanya siko ushaka wabwira ibikugoye uziko nibishimishije nibihe byiza ugira n'amashimuka ukabura uyabwira kubera uvugote se ubundi harabyumva nanabyumva ndaza kumukizwa n'iki ko araza kunyandika kuri YouTube ukabyihorera mani turinde gushirirwa ese murimo muranyumva ufata umwanya dusenge umuntu wese uri mu iteraniro asura umutima wawe bazengwa ariko umutima wanjye ndacyuzuye cyangwa narashiriwe niba Eliya yarabashije gushirirwa yarahagaritse imvura imyaka 3 n'amezi 6 akica 850 Eliya naho we niba ubonye ipusi uhamagara abanyamasengesho Samson yafashe ingunzu 300 iyo wumvisha imbeba urara udasinziriye urumva umeze ute ashiriwe kandi musigaye mugira n'ibintu bibadefanda musigaye mwarishyireho utuntu tubashyigikira urumva ngo hatengwe indwara ngo za tansiyo ngo nta wasenga atanywa hari agatari imana igeza kumva hano kera mu masengesho twigeza kugira kera twatugira amasengesho y'itatu ine itanu itandatu irindwi n'ahandi byarahabaye aho kubera gushirirwa igihe kimwe ariko yategura umuntu umwe aravuga ati ese tujye tunywa iki umupasiteri wari ubiye baravuga ati umuntu wese agomba kunywa ikintu cya litiro y'isukari tugeze hanze ndaravuga ati ariko buriya tugiye tunywa n'isombe mureke mbabwire ati buri muntu ashobora kujya anywa n'isombe ataka mureke mbabwire n'ukuri twarashiriwe niba udashobora kumara iminsi 3 isenga ukaba utamara amasaha 24 ukaba wumva wasenga unywa isombe unywa na pota nyaboneka urumva ibihe byiza bizava he udafata umwanya wo kwegera Imana twarashiriwe kugera ku rwego no gusoma ijambo ry'Imana kugera ku rwego no kumva indirimbo kugera mureke mbabwire inota yamfashe mureke dusenge ejo nzakomeza aya magambo ejo nzavuga ibintu 6 biranga umuntu washiriwe nzabivuga ejo ndabibitse reka mbireke ejo nzavuga ibimenyetso nzavuga ibintu biranga umuntu washiriwe Imana ejo nigushira inzira uzagaruke tuzabane ibintu bitumara kubibona tubisenye tubyirukane ibimenyetso bituveho umuntu wese washiriwe byanga bikunda agira ibimenyetso bimuranga ese murabyumva sibye ko iby'iki gihe nta gupfa kubibona gira ngo nuwigeze kwigisha ahangaha atubwira ko kera ibintu byarangaga ko umuntu ibisazi byamufashe iyo umuntu yasaraga ibimenyetso byamurangaga bya mbere yatangira gutoragura amasashi mu muhanda tugenda toragura amasashi aratubwira ngo nawe kubera amashashi yabuze wavana ukagera ikabwa nta shashi ubonye ahubwo iyo umuntu asaze ahita yambara umupira ufite ukuboko kumwe kandi afite amaboko abiri hari ibimenyetso by'ibisirimu byaje ku buryo umuntu asara mu gisirimu atubwira ngo kera umuntu yasaraga yatwaraga ikaramu 6 ku mufuka n'ibipapuro ngo none ikaramu isigaye igura 800 ntawapfa kuyita ahubwo umuntu usaze mureke mbabwire ejo tuzareba ibintu biranga umuntu washiriwe dufite abantu bashiriwe bambaye amakostime dufite abantu bashiriwe bambaye imisaraba dufite abantu bashiriwe bahagarara ku gatuti
dufite abantu bashiriwe ayoboye amatorero turabafite bashiriwe ariko ejo tuzabwira imana ngo amavuta ntashire isoko ntikame duhore twaka indirimbo ejo muzahiririmba nka kabiri tubwira imana ngo turumva twifuza ko amavuta ayongera kaza yabo bakobwa ejo tuzabavuga aho bakobwa 10 ejo tuzabavugaho gatoya turakuntu tubana n'abantu tukagira ngo bafite amatabaza arimo amavuta ukaririmbara n'umuntu ugira ngo itabaza ririmo kumba gucunza avuga atazampakuye mukomere kuyanyu ntawe tuzayaha arahenda ariko umuntu ararishyaba senga amukoze wema ngo nanjye ngo uje umpeka mu ngo by'amasengesho ntango by'idufite izi ngo by'umutubwira tukubahekamo mu rwanda twe tuze ngo nguzampeke ubuye umugongo waba ariko mwe mumeze mute yaboneka tuzabivuga ejo turebe batanu b'abanyabwenge na batanu babapfu none se beneda hari umuntu umwe iteraniro wumvise ijambo aririge akumva yarashira akavuga nkurikije uburyo numvise ijambo ndumva narashiriwe naho tudasemo ka kantu k'abarokore tujya tugira utuntu tw'udukoryo rimwe na rimwe nyandeba nkabona si twiza umuntu ushaka ko tumusengera ngo abandi ngo nimwubike umutwe turatwubikisha imitwe ngo muhumirizeho duhumirize tutakurebye ko wabwiye imana umuntu uri hano washiriwe nge ntago muvugira ngo nibakuririmbire ngo nitwuname ngo bitekerezeho urumva ibihe byiza wagira gutakibifite urumva iyereka wagiraga ryaragiye urumva umwuka wera wuzura gutakiwuzura urumva inzozi warota gutakizirota urumva abantu wasura gutakibasura urumva warashiriwe niba hari umuntu uri kumva yarashiriwe mwiriteraniro itariki ya nyuma y'ukwezi kwa kabiri haguruka tukubwirira imana ngo mwene data agaragaje ko yashiriwe arumva yongeye akeneye ko imana ibaho umugisha abwirwa mesha kumva beneyo murakoze imana ibagirire neza murakoze imana ibagirire neza pastor ubundi uragaruka hano na mwarimu nawe arabahaguruka kugira ngo aze gusoza nzakomeza ejo tugiye gusenga imana harya ejo ni kwa gatanu ejo tuzasenga ejo tuzafata umwanya uhagije wo gusenga nzasiga iminota myinshi uyu mwanya yamfashe numva nifuza ko ejo tuzafata iminota myinshi tugasenga tugatembera buri wese akagira uburyo bwira imana kabwira ngo numva hari ibihe byiza numva nifuza ko bigaruka noneho ndabona mwese muhagurutse abasigaye bicaye ni bakeye nka ba Sostene na ba Muzehe batarashirwa bumva buzuye nibo ndi kubona abandi twarashize ibintu byarakomeye none rero mwe muhagurutse muri benshi ntago turaza kubabwira ngo mutambuka ngaha mubibwirira imana aho muhagaze mwibwire ngo turumva twarashiriwe mu buzima bwacu twumva hari ibintu byagiye uko pastor asenga nawe ujye ubwira imana ngo zambaraga numva zaragiye zishira narageza gusenga araza guhereza mwarimu niba hari amatangazo aduha aza kudufasha no kuza gusoza ariko reka pastor wacu atuyobore mu isengesho mwe muhagaze rero ushake geste uraza gusengamo nibura buhagaze gutyo nibura arambura amaboko nibura apfukama nibura ahumiriza nibura kanura icyamwe no kubwira umutima wawe ngo numva hari ibintu byagiye numva nifuza ko bigaruka Mana iri mu ijuru turagushimiye mu izina rya Yesu Mana wabonye ko uyu munsi muri iyi saa sita ari ijambo rikwiriye aba bantu bari imbere yawe wabonye ubukene buri mu mitima yacu wabonye ibyo bakeneye warebye ko bashiriwe ariko Mana kuko baciye bugufi Yes wewe uri umutunzi wa byose umuriro mu izina ryawe abakobwa bashiriwe ubagarurire bashiriwe abagore bashiriwe ubagarurire Yesu abavuga ubutumwa bashiriwe utugarurire ubugingo bwawe mu izina ryawe Yesu abavuga ntashire bumva barumye isoko ntikame barumye mu bugingo bwabo basaba kugira ngo mwami isoko y'ubugingo yongera kududubiza mu izina ryawe ryera Yesu haleluya Yo, izina ryawe ryera Yesu Yohana igice cya karindwi mirongo itatu na karindwi baravuze imizerukira wa munsi ngo mwami barazagara mwizera imigezi y'amazi y'ubugingo izadudubiza ivuye mu nda zabo nk'uko ibyanditswe bivuga babivuze berekeza ku mwuka wera uba wizera bene agaguhabwa mu izina ryawe Yesu iriba niridudubize ku mitima yabo mwami idudubize mwami mu izina ryawe Yesu isoko nidudubize mu mitima yabo mu izina ryawe Yesu barerekeje ku mwuka wera barumye mu mitima mu izina ryawe Yesu umuririmbyi aravuga ngo tumye mu mitima utuvubire imvura imvura y'umugisha mu izina ryawe Yesu kuzuze imvura y'umugisha mu mitima yarumye mu izina ryawe ryera Yesu haleluya haleluya mwami utuvubire imvura imvura y'umugisha utugire ikibindi cyawe utunyuguze maze kutunyuguze usuke mwamazi y'ubugingo mu izina ryawe Yesu kuzuze umutima w'ubugingo mu mitima yacu mu bugingo bwacu udukomeze
uduhimbaraga umutsima utera imbaraga ariryo jambo ryawe hembura umurimo wawe hembura imitima yawe hembura mu izina rya Yesu hembuka mu izina rya Yesu hembuka mu izina rya Yesu hembuka hembura umurimo wawe hembura imitima irimo yawe mana imitima hembuke mu izina rya Yesu uruzi uruzi rwa mu rusengero uruzi rwa mu rusengero kandi nabagiraga mikari 50 Hebuka Urakoze Yesu turagushimiye Hembuka Hembura umurimo wawe hagati muri imyaka uhembura umurimo wawe uhembura itorero ryawe hembura ya mwambi reka mwami imvura yo mu ijuru imvura y'urujojo yize mu izina rya Yesu uhembuke amasoko y'amazi y'ubugingo atembeza mu nda yabo kuko ibyanditswe bivuga wabwo yerekeje ku mwuka wera uba wizera bendaga guhabwa Yohani ko yabivuze wa munsi uherukira iyindi haleluya haleluya bagirira imbabazi intege nke bagiyemo aho mwami bameneye amavuta aho batasenze wongera kubahembura bahimbo mwami imbaraga zo gusenga ubagire neza mwami ndagushimiye kubahembuye ndagushimiye kubagirije neza ndaguhaye kubahaye amagambo haleluya ijwi ryawe mwami wakuye muri koma abari muri koma urabahembuye rwose mwami batangiye kuvuga batangiye guhamura mwami mu izina rya Yesu ubageze mazima urabazuye abari barapfuye Baho Urakoze turagushimiye mu izina ryawe Yesu.